Aya basi, mambo hapo. Dutangiriye hakuno, ni ahantu mu gaturage, ahantu hamwe runaka hari imodoka yaparikaga. Imodoka havayo umukobwa wambaye rinete, ari kumwe n'umubyeyi wambaye ibintu by'ibikoboyi. Bahita bazamuka baza mu rusengero. Kumbe aho binjiye, ndagira ngo urebe agace binjiyemo, harimo umukobwa usa nk'uyu nguyu uje. Umubyeyi yava yaza yegera ku ruhande, aza gake gake yegera imbere. Yaramubwiye ati: "Ese mwana wanjye, wari umeze neza?" Bivuze ngo byanga byakunda uyu mubyeyi abyara uyu mwana uhagaze, akabyara n'uyu mwana wicaye, bose barasa. Aho bitandukaniye, umwe yambaye rinete, undi ntazo yambaye. Urebe nuko dutangiye, ni agace kayo ka mbere. Ndetse umukobwa uyu yaramubwiye ati: "Mwana wanjye, ntuhangayike, turi kumwe. Umva, winyite umwana wawe, maze igihe kinini cyane nibana, wimpamagara ngo ndi umwana wawe, ariko ntabwo byakura ko n'ubundi ndi umwana wawe." Kumba aho bari hari uwari witabye Imana. Yo aya ni umukecuru wiryamiye hakurya witabye Imana. Uyu yaravuze ati: "Umva muvandi, tuza pe, kandi turi iruhande rwawe." Yarabareba, umva ha, ni umurakara. Umukobwa uri hano arebye uyu, afite telefone, yambaye uturinete, yanasize rouge beswe ku minwa yiwe. Ha, n'umurenganye n'umugore. Arangije uyu yaramurebye, ari kumureba kamera nk'aho arimo aramureba ni seseme. Kwereka umubyeyi yatangiye kurira mu marira menshi cyane. Ako kanya umukecuru wareraga uyu mwana amaze gupfa, dore aho babaga, nawe yahise apakira utwangushye tayari, binjira hakuno mu modoka. Barangije bakoze iki? Bahise bava mu gacyari yo kure baragenda. Ntumbaze aya umwana arangaye, yarebye uyu nguyu, ni abavandimwe, barasa n'intobo. Ndagira ngo urebe iyi filime, barasa n'intobo, ni impanga. Aya uyu yarangije yamubwira ati: "Ese we, nta nubwo mukwiriye kuvugana ngo munibwirane nk'abavandimwe?" Uyu aramureba: "Muvandimwe se wa ngewe nibwirana nande? Ndebere ndaba nibwirana nande?" Uyu bakomeje batyo, bari kwerekera. Uyu agenda avuga ati: "Umva, mwitangira kwigira nkaho turi famille, kuko n'ubundi warambyaye uransiga, ujyana n'uyu mukobwa aya, hanyuma ngewe unsiga hano." Agakobwa kamwe bakise ngo ni Kiyara. Oya, oya, nta mpamvu. Ah, ni Sky, mwihangane. Yavuze ati: "Umva, winyereka yuko uri umwana mwiza, kubera yuko ntabwo mwigeze mubinyereka, muje ari uko nyogokuru apfuye. Ubwo rero mwigaragaza yuko mwari munyitayeho, ahubwo ni uko mubuze icyo mwakora mukavuga muti reka tuze tumujyane." Ha, uyarebye umumama uri ahangaha, baba, nta mumama umurimo, amatatouage ari buri hamwe. Uyu yararebye, atuzamo gake gake, bucece bucece. Ayo mama yaraje hakuno, tangira kumera nk'usinzira. Bananiwemo, bavuye mu cyaro kure cyane, kure cyane. Barangije baraza bagera mu mujyi, ni mu mujyi wa Kigali. Mama bari ahangaha atujemo. Dore ibipantaro, ariko abamama b'iki, dore igipantaro mama yambaye. Abana ni babiri, barasa n'impanga, ni intobo. Uyu yarabwiye ati: "Mva, twageze mu mujyi." Karangije kandi ati: "Ndishimye bwa nyuma na nyuma mbonye umuvandimwe wanjye. Nari mbayeho mu irungu, ariko mfite umuntu nzajya nkina nawe." Uyu yaravuze ati: "Ubwo rero mwese muri abana banjye uko muri babiri, kandi mwumve mutuje mutekanye." Ariko uyu nguyu we ntabwo abyumva, yakuriye mu cyaro, ntabwo yakuriye mu mujyi. Baje hakora indani rero. Sky, ndagira ngo umenye ko nta kibazo na kimwe gihari. Iki cyumba nta ribi, uzajya uryama hejuru ndyame hasi. Umukobwa uje ntabwo avuga, baravukana, ariko yabanye na nyirakuru wese. Ntabwo unyumva Sky we, ko mvuga ntunsubize? Disi kano nta ribi. Uwo yaramurebye hasi: "Waririmbye ko mbona ahubwo uza wivugisha ibintu biri aho ngaho natazi? Nawe koko urambaza iki? Do andebere, uraza umbaza iki? Ubundi waza umbaza iki, umbwira iki?" Uyu yaramurebye: "Ariko nta ribi, nukenera amavuta uzajya umbwira. Amasumeya yawe ntabwo aragurwa, ariko nta ribi, wazajya umpamagara cyangwa se ukanafata ayanjye, urisanga hano." Uyu yaramurebye: "Umva, winera iseseme wowe kabyara we, ntabwo nyine kumva ibyo murambwira." Uyu yarangije yaramubwiye ati: "Umva, ariko nta mpamvu yo guta umutwe, nta n'ikibazo gihari. Mwabayeho muri ingagari, mbaho ndi umukene, uraza unyibwirisha ngo nkwe." Baje kuryama mu masaha nijoro. Abakobwa ni babiri ndetse ni impanga. Aya umwe icyo twamenye yitwa Sky. Feri ya mbere baje hakuno ku ishuri. Bameze fresh, bari poweri, bari na poze, nta gitima kibi. Kumbe hakuno hari akana gari, nta gahungu, nta karara, hari n'akandi gari, ni abanyeshuri. Ha! Vuba ngaha ni uko tugitangira filime, ariko muraza gusobanukirwa. Kwereka bano barebye hano, babona abana basaba, arikanga. Nyagasani, uyu yararibye we, ndimo ndareba cyangwa nasinziriye? Mwamubonye uwo bita Toneta muri filime ndimo ndabahereza, bita ngo ni aya mu gafilime, kandi ndimo ndabahereza. Mwamubonye uyu mukobwa ko arimo, Sekayi niwe utarimo, ariko uriya mukobwa arimo, ndetse n'uyu mumama w'aba ngaba. Umva we, nimba ubikeneye naguperezanta kuri bariya bantu, ni abavandimwe turigana, ni inshuti mu ishuri, kuko erega nawe tayari ugiye kwiga aha ngaha. Umwana bamuzanye mu kigo cy'ingagari, we yari ameze nk'aho yigaga hakurya iyo ngiyo za Gacumucumu na za Gashirabwoba. Hakuno abanyeshuri baba bagize bahuye n'umwana w'ingagari, mwana urenze, ni umukire, mwana ura aba bose. Mu kanya ndaza kugenda mbabwira amazina yabo, ariko turacyari ku itangiriro. Ndetse aya uyu yaravuze ati: "We ntaribi, nta n'ikibazo giharerega hano. Nimba ubikeneye, nimba bafite chérie, ntanamugupasa, nawe yaba uwawe, ni agakobwa, nta mutima mubi." Ndagira ngo urebe, abana ni babiri, ni impanga, ndetse bose baje ku kintu n'abarimu bararebye barikanga. Hakuno hari umudamu mukecuru mado. Umva, uyu ni umuvandimwe wanjye tuzanye hano. Ubwo rero umenye ko ntakiri njyenyine, naribi bano nabo umutekano, ntabwo ndi njyenyine. Ubwo nyine umenye yuko turi uwabade babiri. Barajya ku ishuri, baratashye. Umukobwa avuga make, ni Sky, avuga make pe, ntabwo ajya avuga menshi. Ndagira ngo urebe. Hakuno baje aha. Nawe se ugiye kuzanga? Muravukana? Ntabwo nari nzi ko wagiraga umuvandimwe. Kubera iki mama watabimbwiye? OK, sawa, ntaribi. Uyu yarambwiye ati: "Se mukecuru, amafaranga yo kwishyurira umwana umwe ko byari bigoye, babiri bizakunda?" Urebe madamu Felisi yagarutse ari umurara ku bitatouage mu gafilime bise ngo ni yo mu gafilime ndimo ndabana. None munyarukire kuri YouTube channel bita Sabine Films, murebe ako kandi gafilime uyu mudamu bita ngo Felisi arimo na Tonete ku ishuri. Uyu byararangije, ahita asohoka, ava yaryo gake gake, bucece bucece. Yaje yerekera, ageze aha ngaha asanga umuvandimwe. Aba ntabwo ari umuvandimwe, ni undi mukobwa w'ingagari uri mu kigo kino, kigo cyigamo abana bakize. Yaramurebye, we nta mikino agira. Arangije amubwira ati, uyu yaramurebye abona umukobwa ntabwo amuvugisha, kandi uyu mukobwa ariyemera shawe. Uyu mukobwa ni umwana w'umukire nawe wiga muri kino kigo. Aya hakuno arangije uyu atangira gusaka, arebe mu gikapu cyano ko nta kintu mbonamo, bigenze gute? Uriya aragenda ahita amwomeka: "We, hagarara tuganire." Dore uko namureba, kobwa ni umurakari, kumumenyera ngo uri umwana wo mu bakire, ibyo ntabwo byamukora. Arangije: "Umva, kiriya kigo njye ntabwo nifuza no kukigaho." Yaje abibwira mama we ati: "Njye ntabwo menyereye kuba hariya." Arangije uyu atari ko ntari buzabimenyera, kandi ndimo ndakwereka abantu bose twigana ni abavandimwe, ni inshuti, nawe bazaba bawe. Icyo ukeneye ni ugutuza wa mukobwa we, ugacisha make, ubundi ubuzima bugakomeza, kuko nibitaba ibyo ubuzima ntabwo buzakorohera wa mukobwa we. Ni mama kandi, tangira wige, tangira wige aho uri muraba unahamenyere. Uyu ati: "Reka reka, ntabwo kiriya kigo ntakimenyera." Twigarukire hakuno, abana b'ingagari nibo biga muri kino kigo. Umva we, kubera iki uriya mukobwa yicaye muri twebwe? Ni abana b'abakire. We, kubera iki wicaye muri twebwe? Habaye iki? Nta soni? Uradushakamo iki? Do ni ibyana by'ingagari, ntabwo wakabaye wiga muri twe, wicara muri twebwe. Nimba warahawe amahirwe yo kwiga muri twebwe, kwicara muri twebwe ntabwo ari byo. Urebe umukobwa baranga, kano kana kavukana n'uriya wundi mukobwa, bombi b'imanga, kaba kihambira ku bana b'abakire b'ingagari, ariko nta nubwo baba bagashaka, ntibaba banagakeneye. Uyu yarabarebye bose. Uyu mwana aturuka muri famille ikennye, ariko aba akeneye kugira ngo babe yicaye hamwe na famille y'aba na bano bana baturuka muri famille zikize biga muri kino kigo. Uyu akabibona bikamurya, akabona ukuntu umuvandimwe arimo arabihambiraho. Bagize batya, aya uyu arabibona. Uyu we nta mikino agira, unamubonye mu busanzwe ni umurakari pe. Baramutuma ngo najye kubahahira ibyo kurya, abazanira amabiswi. Nyaruka nyaruka, agenda tuzanira amabiswi. Uyu yarangije yaje hano, ni abavandimwe, baraseka, araseka. Ase we. Kubera icyo uba wihambira kuri bariya bakire kandi mbona batagushaka? Ni ukubera iki? Uyu yaravuze ati: "Oya, ntabwo ari ukubihambiraho. Bariya bakire ni inshuti zanjye, kandi nibo bantu nabonye ba nyabo tugomba kuba turi kumwe muri kino kigo." Biragenda gute? Bakise ngo iki? No. Filime kacu bakise ngo ni Senior High. Mu kanya ndaje dukomeze filime yacu, nta gutinda. Yo, ndacyari Perfect.